Reka tera gucenga isombo bamutereka hasi ni penalty hariya penalty hariya penalty penalty witwa Youssef Labara urwanira hariya Youssef Labara urwanira Youssef ara urwanira ariko ahita uhereza Willy Onana ahita umuha uwitwa Onana ahita cenga umuntu hariya bamutereka hasi penalty penalty kabisa hariya penalty hariya penalty ikipe ya Rayon Sports reka turebe biragenda bite Willy Onana akaba agiye gutera penalty Willy Onana Onana reka turebe Onana tera go Karim na reka turebe imbere zamu birakomeye Karim sho go gore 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 la pirima kenze nizigimana atareka mu muzindaro ushota igitego cya kabiri Rayon Sports bibiri rutsiro busanga Batini penalty. Uwitwa Patrick Ngabo. Batini penalty. Minota ibiri y'inyongera. Batini penalty. Penalty ikipe ya Rutsiro. Reka tera mbaramba tera Rutsiro kimwe kipe ya Rayon Sports itsinzwe igitego mu by'ukuri habayeho marikaje mbi y'abadefanseri bacisha ku ruhande reka turebe sho igitego cya Rutsiranga igitego cya kabiri cyo kwishyura igitego cya kabiri cyo kwishyura Rayon Sports ikaba yishyuye Rayon Sports ikaba yishyuye Rutsiro